Akamenyetso ko guteranya kabaga kameze gate? Si agati gasobetse mu kandi, kamwe kinjiye mu kandi, bitwaye ziki? Wa mugabo we, njyewe uri kunshanga ibintu uri kuvuga pe. Nese uri kushaka kuvuga ibiki? Ndi gushaka kuvuga ko nta kagombye kuvuga amagambo menshi mu gihe ibintu bifite izindi nzira byanyuzwamo bikagenda neza. Inzira byanyuramo se atari ugushaka Si ubu amafaranga? Numvaga ntari kubabangamira cyane iyo ndi kubasakuriza ngo nimumpereze amafaranga 300,000. Ese ko Ariko n'amafaranga kanabuze cyane. Nyine urumva hano mu rugo dufite ibibazo byinshi, nta kazi nyine dufite. Ibyo bibazo rero mufite ibisubizo byanyu bibibitsemo, ariko ntawe mushaka kugira ngo ibyo bisubizo mubifateho, mubikoreshe, mubitange, muvuge muti noneho ntawe umuntu arenda kucikorera ngo akijane iwe mu rugo, ariko nakozemo akayiko ataye akari gatakwa akigendera. Ase wagushije ku ntego y'ibyo ushaka, tukabasha no gusobanukirwa kuri guca mu Ese migani? Ubu niba akaneke bagatonoye, mbe ikibaga gisigaye ni ishigi, si ukukayongobeza? Umuneke ni ndetse wawutonoye ninde? Yamaye inka. Ariko ubanza uri kwitegereza nkabona. Umuhungu we, unasetsa, uri gushaka kunyisetsa. Oya, nta Sina no kutari kuvuga nabi, habaye iki? Ariko se nenda kuvuga nabi ngo bigende bite, ko njyewe ubwo nabonye ikibazo nkaba ndi gushaka igisubizo cyacu? Nzi ko utangiye kuvuga ibintu by'imineke, ushaka umuneke ngiye kukuzanira. Ngo ufite butonoye, ahubwo se mburanga uguhaye wagujya? Reka twabihwanyirizamo, wa mukobwa we. Wowe ufite umuneke utonoye? Hey, ushaka ko ngewe bagiye gushaka wume? Cyangwa se wenda niba udakunda umuneke, nkwihere isosiso. Urahitamo. Kumbi kuva kare kose nibyo washaka kuvuga? Nibyo, none se hari ikibazo kandi? Muri make uri gushaka kuvuga twaba mu nzu ayo mezi tubufitiye tutayishyura, njye nawe tukaryamana. Ubwo si nuko nashatse kuvuga. Icyo washatse kuvuga kitari cyo ni cyiza. Ubwo si byo byaba bihagije? Eko mana yesi nijoro. Ikindi ni iki? Twambaye se dukuyemo.